utanze baguhaye urabisubiza ugomba kubisubiza urabyishura nge na navuga ngo nshingiye kuri mane nkubu reba ikibazo namenye kuri mane shimwe za mane mabure amafaranga ntiyasubije dore ikintu namenye kuri Jabeli byangwa guhererizire nyuma y'abamanzi sefuse ntabari nyuma y'abamutsinzi anje nyuma ya basefu nabande bavuyemo generation ya mane shimwe Jabeli uziko ari bo bakoranaga yari muri iyo generation y'abakenye bakuru Jabeli ameze nk'umuntu wagize turoma nk'ya Jacques Tuyisenge. Uziko twageze kubivuga muri nyamugigima twavuze. Uribuka ko Jacques Tuyisenge ari yajyaga mu cyumba karira. Ari ishyoro. Ari umugabo. Ari umuntu w'umugabo. Kubera gahinda. No kuba umuntu bita Imana Ishimwe Jabeli. Nyuma yo kugaragara ko abana batangiye kumwubaha uko bani set. Batamwubanyira ngo yite Imana ari n'umuntu wadusekeje ubusha aratubwa ngo ayi yani set ngo yamubwiye ngo aramubwiye ngo urabona ufite ubushobozi bwo kubanza mu kibuga kwera. Uburaribwa ugasanga ngo abwira Ja Boss. Uyi urari ugasanga ufite ubushobozi bwo kubanza mu kibuga. Muyane magambo wowe ntiwanyicaza niba abana batangiye kugira abamwubahuka kapapuro kugapapuro kabakinye APR koko ibyavuzwe na chairman niba arabakinye bazasohora umuntu bita Imana Ishimwe Jabeli niba gushyira kugaha nibyo twavugaga hari ibyo tubaza Ben Musa ariko nibyo twabari ibyo ubu Jabeli wana Imana Ishimwe Jabeli please akomeza kuko nanabigeretse bahita Imana muri match kwa gatandatu yamaze kwitakariza confiance numukinyi nawo bwo amaze uri hasi uranamureba numuntu wabivuyemo aperifite umubiri wa Jabeli ariko nifite umutima wa Jabeli akakaye nubireba mu kibuga Jabeli umubiri urahari umutima urashaka ariko umubiri oya umutima nuhari kazo umutima nuhari umutima nuhari umubiri gusa umutima bafite Jabeli w'umubiri wambara jezi wambara iyo brassari yanyu wambara ibiki ariko umutima we rwose ntuhari uri kwa mashami sinza ahantu umutima uri uri kwa mashami oya kubera ko Jabeli imyaka 2 muri APR kazu Jabeli musigaranye imyaka 2 kazu Jabeli umupira hayo amasezerano ni menshi yasigaranye imyaka 2 niyo ufite ine APR kabona nta gukiri kuri kariba yo gukomeza kwambara mayo yayo APR gusohora Hapere cyagendera zo kubyo kuvanga ufite ngo ufite amasezerano. Bakimenye so bira ko ntawe bari bafite n'abashesha mu gasa. Hapere irekura. Iyo match amasezerano arya n'abamigi ni amasezerano yavunagura. Bose bari bafite. Amasezerano yavunagura. N'abakimenye. Kazu. Iyi match y'Bugesera reka duse nkaba icumbikira ngo ko dufite n'izindi match tugomba kuvugaho. Tuzabigaruka ibyo FPL. Ejo reka tuyitugenduke. Tugende kuri kweduke bebini. Isukuri ya chairman aho yabwiye abanyamakuru ko. Ngo i Le fait que il y a rien match ngo ya gatandatu arebye muri match 27 muri champion match ya gatandatu nanjye ubwanye nta mwanya nanjye ubwanye sinkibona nanjye murambira Ferwafa ati murambira Ferwafa gute akavuga ati yishire hano bigana n'ubuyobozi bwamenyeshejwe ko bibaye byiza hazashaka kunsimbura kubera ko afite kenshi ishingano wabibona kuko uretse ko ibyo nabyo tuzabigarukaho niba president adahari umunyamabanga akora iki kindi kibazo nacyo Mariam Jacques Musema kweri hari giye yaburaga cyane kandi ya pelega tsinda kugira bagafite umwanya no kuvuga ngo mu buzima bwa buri munsi ikipe bazwa yesige bwa buri munsi yego ura kuba ikipe gutakaza ntabwo turi buvuge ngo nuko ataboneka oya hari yesige hari major twavugaga Jean Paul abantu babana n'ikipe mu buzima bwa buri munsi hari umubitsi Georgine ibikeneye amafaranga baya yatanze kuba ikipe idatsinda n'ikindi kibazo so apere itakaza amanota itegereza wenda uko bizagenda kuri Rayon Sport Kiyovu imuhanga wa Siri amasegonda kuri resulta kugira ngo abantu babyumve cyane biragoye ko apere yatwara shampiyona y'uyu mwaka ndetse no kuvuga ngo biragoye nta nubwo idizavinga iramutse nayitaye umuntu yarabimbwiye ntima ndabisubiramo umuntu wari he merita kwitwara by'imibare racyaye favorite ni imibare ariko hari umuntu ikijanye n'imibare imibare yo imibare yirabyemera hari umuntu wari yirabyemera arambwira ngo ariko comportement z'aba bantu bari gutuma ku rugamba nabona batazavinga ngo bahari iyi APR kazu he merita gutwara icyo bita umuntu yarambwiye ati APR uburyo yoroshye itwaye champion ubu yabisuzugiye champion yacu nyuma kunganya nayo sigaza ikintu saba irasaba ngo birasaba ko cyo bitsindwa na Rayon Sport igatsindwa byashoboka muri match eshatu imibare birashoboka muri match zingahe imibare iracyashoboka kuko naka kanya nta muntu ari watwara igikombe niba ni seta tinyuka gutuka umukinnyi abo bantu bazagira bameze gute ikibazo no wase yego tugiye muhanga tugira ibintu byabaye kuri mukura twumva ngo yari highlight kuri twitter ariko umupira ariko ibintu byinshi urabivuga ni byirusize imuhanga tuguhaye iminota 5 itanu yonyine match ya Kiyovu utubwire impamvu ni match ni ubusa ku busa ubwa kabiri tubonye ibintu byinshi byo kwivuga ubusa ku busa ibintu abantu batabonye ni ubwa kabiri ni ubwa kabiri muhanga abonye abantu batera ibintu by'amatafari abantu bagenda bakandagiye amazi yuzuye amazi yuzuye icyo mvugira muhanga match isoza ya nyuma ya championnat
Kiyovitsi na Marina ariko ntitwara igikombe pitch yararize. Ejo ubu nibangije namukura bederarira. Nabakino rero babarundi ni nabo bakina ngenderwaho bakiyovu, ni nabo banyamahanga bakina cyane muri championnat. Ni nabo beza dufite. Beza kuko ushaka koma ngo wonana afite ibitego 13. Ariko si umukinyi. Wonana ari muri yo class kazungu. Wonana n'urundi rwego. Nta mwanyu hari. Uramenye. Wonana ni akina imyaka 5 muri leyo ndabivuga. Uramenye kazungu. Ashobora gukina imyaka 5 leyo nta gikombe twara. Kandi ari top scorer. Ari wihetse kazungu. None se barana afite 12. Wonana zuyi. Ari Kigali si ya 5. Oya kazungu. Hari umukinyi utsinda bitego. Reka twigire kuri iyi match. Imbere yabo Jabos barafinda kino ruhande rumwe rundi baka ahubwo sire navuze baka akaba tanzu umusaro wa baka wanakenye match nziza ndetse na Yannick ikintu cy'ambere mbanza kuvuga kuri match nahaye umukobwa witwa Aline amanota wasifuye hagati kuri match kwa gatandatu kandi nta kosa yatumufitiye impungenge yuko match yagendanaga na ritime ya match ariko nizo mpungenge mwagiraga zari zifite ishingiro kuko match yerukaga gusifura ya Lyon Sport na Etincelles tije ibibazo bikomeye cyane na konzo kono action yose atayisifuraga hari abarimo bakenye bigwangaza abeshye umusifuzi bankubise kayo batamukubise ariko Aline vraiment wasifuye match aho konsirita umusifuzi wo ku Rwanda akabikora nibakomeze baguhe match zikomeye bakomeze muhe match zikomeye bakubwira ko twagushimiye uwo ni wowe dushaka kuko ni wazamuka bataguhe match zikomeye kubera iyi mpamvu Aline iyi message kugereho narakunze kubivuga ku musifuzi bitu wikunda Samuel no musifuzi nemera cyane mpuza mahanga ukomeye ku rwego ruremereye ariko nakunze kubivuga mu minsi ishize nk'umwaka ushize nyina ngo nibona bivugaga sinzi niba byarahindutse hari ukuntu Kigali yabaga afite uruhu rw'umweru yarenga Nyabugogo yerekeje majyaruguru cyangwa yerekeje iburasirazuba cyangwa yerekeje wa mweru yari yambaye tukawubura ntiba ari umweru ntubari n'umukara ari umusiyo wenyine urumva uyu Aline abamuzamahanga bose iyo bageze biroroshye ko kwitara hari ahantu hari ibirunga ufite imaci yo kwitara iyi maci yo kwitara nta musifuzi upfa gukora amakosa ahantu hari ibirunga ahubwo iyo barenze ikara gace k'ibirunga iyo barenze kwitara maci z'inyarugenge akenshi zahuruwe ziriho abantu benshi twanavuze cyane harukaga kuri televiziyo wasiri twari twamutumye imuhanga kugira ngo ajye guturebera iby'abayovu na Mevesi ariko reka tubanze tuvuge kuri match y'Ibugesera kuko yari match twari twiteza tuvuga tuti nyuma y'imyaka myinshi APR noneho yatsinda ya Kigali kuko twarabibonye imibare igaragaza ko igihe kimaze kuba kinini AS Kigali ishobora APR kandi bitari kwitozwa na Kasa gusa iyo bigeza kuri Kasa ibindi bintu na Eric ayitoza nababwiye ko ubwo aperoga kwitsinda byari bitego biri byaraga 2018 tozwa na Masudi muri champion yarayitsinze rwose cyo gihe bitatu kuri kimwe hari bitatu kuri kimwe retour rero nibwo nyirango banganyije abanganya aperi na AS Kigali zikunda kunganya kenshi kuwa gatandatu rero twaravugaga tuti aperi muri sprint mu mikino ya nyuma ishaka igikombe cya championnat iheruka gutsindwa na Police rushwa iteruka gutakaza amanota kuri gasogi APR iraza kongera kuri Kigali twumva mu bibazo bitandukanye hasigaye tugikora lokale itakigirite tugikora lokale iri mu bibazo bitandukanye APR yayinanirwa kuko ari Kigali mu ibihe irimo nicyo gihe cyo kwa APR ikwire gukora yari ikwire gukora ko gahe kuri bihita imana avuga mbere yuko machiba nta muntu wibaza ko ari Kigali ya twarebaza gahe yatsinda APR cyangwa ngo banganye gusa turi kujya Ibugesera biganeho twari turi kumwe tubona liste ya APR dusa nk'abikanze kubona mu Jaberi niyo nkuru ni oya si Jaberi nzotanga muri axe akinana na Yunusu na Jiriberi kuri gatatu Christian ari hanze ari kuri bench kandi atarwaye tubona Jaberi ariko uzwi ibyo bintu nibagiye kubibaza Christian yaravunitse Christian ni muzima ni mutaraga turabigarukaho APR Imana nabaza tubwire iby'umukino nyine ndavuga ibibera ishyorongi ubwo rero tubonye 11 ndavuga nti iyi ni imwe muri APR mbonye zoroshye muri sezo muri championnat ko ari nya 11 11 do depari boroshye muri APR iyi niyo kibe mbona yoroshye nzotanga muri axe akina na Yunusu ni ubwa mbere mbaye nzotanga njye akina muri defense ubundi nzotanga akina muri defense bajya gamuhengeka no kuri gatatu ariko ubundi ni umukinnyi wo kuri kabiri kandi president no hari abakinnyi rero bakavuga ati bitoragura indege irimo yuzuye abagenzi kwa peri tuzi hiki sigira bakina nkabanzi batanga ndo tangana kinye matchen ziza tansio kize matchen ziza muraka yari gira nyine bitewe nuwo bahuye na Placide
kugira ngo ubyumve cyane. Aha. Ntabwo akina muri axe ariko akinye axe kurusha umuntu bita Placide. Rwabo hehe? Eh. Uburyo amazi meza akina. Kurwa buhi igipimo kiza cyane ni match ya police. Ariko imyata ari abanyabanyaka. Imyata kiri ya police ni ya Kigali. Barayicomekaga cyane. Imyata kiri ya police ni ubu tuvuge ko Didier ari hejuru abacabarara kazo. Arusha attack ya Kigali imbaraga. Natwisenge. Natwisenge. Neza. Ogaro nandi vuga nandi kuba ko giye kugiti cyanje natungwa ariko nabenshi baratungwa yabonye 11 AES Kigali batungurwa AES Kigali ariko nabonye nabakayezu nabo numva tabanese akayezu yamuzemo kugira ngo wenda akore zira acceleration Gilbert we numaze iminsi ukina ariko ubwo mbona Fiacre ari mwizamu axe ya manzi na ari ariko gazu nubu ari ntarakwemeza uyu mwana ko akina axe neza ahubwo se ariko nta makosa agira byo ku bwanje ubwo ari yagomba gukina na Bishira ko bamenyeranye kurushatsi umanzitsire ari yakinanaga na manzi mu ba defenseur dufite beza muri iki gihugu bo muri axe ararimo uyu mwana ko nawe wari wa mbere yari umuntu bita Crema mu bari hano barwa tubye ntibarakira buriye wasiraraza kubitubwira ntago rwa tubye arakira mu defenseur wa mbere uyu munsi yari Crema ariko yageze ikibazo cy'imvune ba Crema batsire muri cyo Crema hakiyongeraho uyu mwana bita Ali n'uyu bita Tsiri nabo bantu batatu bakiri nabana bega ubona basa nk'abayoboye bari hejuru y'abandi ariko manzi ndamushyira ahantu habarwa tubyaye match yose ya Kigali itsinzwe ntihashobora kuburamo igitego cya manzi manzi agira kandi namupingiye ibibaho kazu n'uburyo yateze baka bitari ngombwa be aksiyo yoroshye nayo byo mu mashusho manzi mvuga 11 manzi ufite ibibazo bikomeye manzi mvuga 11 ubwo defense Rukundo Denis akina kabiri Gilbert akina gatatu axe ya manzi na ari hagati Mediane Sefu akina na Lawrence Juma na Kalisa Rashid wari wambaye n'igitambaro imbere bakinishaga Tuyisenge Jacques Shabalala ndetse na Akayezu ubwo urumva ko harimo bakinnyi nka batatu nanjye nkibona list nabonye ko APR ifite amahirwe yo gutsinda Akayezu ntajya abanza mu gutsinda ayi Kigali naba banzotangana ba Gilbert eh APR zirayitinya izi kipe zikina na Perez defense kazo nge nyibona 11 ba Pere no na Jaber agarutse narabwa ndiwe na Jaber n'umukinyi mukuru amaze n'igihe adakina ashobora kwira trapa akaba yagaruka gakina match nkuru isaba abantu bako uko byamera kose APR ni kipe nkuru zirayitinya